Nongeye kubasuhuza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, izina rihebuje, izina riduhumuriza, izina ry'icyubahiro cyane. Haleluya. Amazina yanjye bayabuze, ngira ngo ntabwo cyane cyane ko abenshi bune turamenyeranye, ariko aba bari abashyitsi muri twe, reka mbabwire ngo izina ryanjye ni Manasse Twahirwa. Haba mfite umudamu umwe nkuko tukunda kubivuga, n'abana babiri, kandi turi umuryango ushima Imana. Turi umuryango ushima Imana. Uyu mwanya rero nongeye gushimira abayobozi b'itorero, nongeye gushimira Imana inyemereye ko nongera guhagarara imbere yanyu, maze nkavuga ineza yayo, nkavuga gukomera kwayo, nkaganira namwe ijambo ryayo, ijambo yanshyize ku mutima. Haleluya. Turaguma kuzirikana yuko turi mu minsi 40 yo gusenga no kwiyiriza ubusa, kandi intego twese turayizi iri hariya, ni ya yindi tubona mu Bakorosayi igice cya mbere umurongo wa 10, aho dusoma ngo nuko mugende nkuko bikwiriye ab'umwami wacu, kandi mumunezeze muri byose, kandi ngo mwere imbuto zikwiriye imirimo myiza yose, kandi ngo ikirutaho, kandi ngo tumenye Imana yacu. Uyu munsi turakomeza muri uwo murongo, ariko hari n'amagambo twasomewe ngira ngo mvugeho gatoya. Ibice badusomeye ni ibice byiza cyane, ngira ngo nabyo umuntu yashoboraga kubiganiraho. Igice cya mbere twasomewe ni mu itangiriro, igice cya 17, aho tubona Imana yacu ari Imana yo kwizerwa. Haleluya. Hari indirimbo Elohim yakubisemo numva ndanezerewe cyane, ngo iyo mana yacu ni Imana yumva amasengesho. N'umuntu witwa Aburahamu rero nawe yagendanye n'Imana ahura n'ibintu bikomeye cyane, ariko mu gihe gikwiriye, kubera ko yayitunganiye, kubera ko yagendanye n'Imana akicisha bugufi imbere y'Imana. Igihe cyarageze, igihe ba bandi bose, abo hanze bose barimo kuvuga bati wapi ibyo kwa Aburahamu ubwo nyine byararangiye, Imana imugirira neza, irabanza imuhindurira izina we n'umudamu we, ubundi yitwaga Aburahamu, ariko noneho yitwa Aburahamu ngo azaba sekuruza w'amahanga yose, maze n'umudamu nawe imuha izina, imwita Sara, kandi ibaha n'umwana. Imana ishimwe cyane. Ni Imana nziza rero, ni Imana tuvuga. Aya magambo ni amagambo meza nayo twashoboraga kuganira, ariko uyu munsi turongera tugaruke muri ya ntego yacu turimo kuganiraho uyu munsi. Ikindi gice twasomewe nacyo kiri mu Baroma, igice cya 11 kuva kuri 13 kugeza kuri 24, ariko cyane cyane nabanjije gusoma ngo ku murongo wa 11 w'icyo gice haruguruho gatoya, ngo kugwa kw'Abisirayeli kwatumye natwe abari abanyamahanga abatari ubwoko ngo tuba ubwoko bw'Imana. Kuko turibuka ngo agakiza kaza, ubundi abantu bose bari bazi yuko ari ak'Abayuda, bari bazi yuko ari ak'Abisirayeli, ariko Imana burya ni umukozi w'umuhanga. Yari izi neza yuko ba bandi agakiza kazaniwe hari abazakinenaguza, maze ba Pawulo ndetse na ba Petero ubune bakavuga bati ntibamwanze agakiza kabazaniwe, reka nkabwire n'abanyamahanga. Ubushize ngira ngo twanabiganiyeho ku mugoroba umwe, aho
ngo bageze muri Antiyokiya maze babwiriza abanyamahanga ubutumwa bwiza uko kw'Imana kwiza kubana nabo ngo abantu bose barakizwa bivakira agakiza ari naho bone hatangiye kuba izina abakristo ariyo tuvuga ngo abakristo uyu munsi. Ubu rero nubwo kera twari abanyamahanga nicyo twasomye hano muri kino gice, ubu ngubu dufite umugabane ku byasezeranywe kubera ko hari igikorwa Yesu Kristo yadukoreye ku musaraba. Ndetse Paulo arabyandika neza ngo turabaragwa b'Imana. Ako kano ndagakunda cyane, turabaragwa b'Imana ndetse ngo turabaraganwa na Kristo. Haleluya, haleluya ma. Uyu munsi rero turakomeza twibaze se ngo niba turabaragwa hakeneye iki kugira ngo tugende nk'uko bikwiriye ab'umwami. Niba turabaragwa hakeneye iki kugira ngo tugende nk'abaragwa b'Imana? Hakeneye iki kugira ngo tugende nk'abaragwa ba Kristo? Turaba turi muri kiriya gice cy'Abakorosayo igice cya mbere umurongo wa 10 navuga kari agace ka A muri ya ntego ngo kugenda nk'uko bikwiriye ab'umwami wacu Yesu Kristo. Maze iminsi ndwaye ariko ndashima Imana ejo nari navuze nti ndaryama tu kugira ngo ejo ku cyumweru ijwi ryanjye rizaba rimeze neza kandi mfite imbaraga. Muri icyo gihe nari ndimo nshaka kwisinzirira niho nabonye umutwe w'amagambo ngo tugende nk'uko bikwiriye abana b'Imana. Iryo jambo niryo mbazaniye uyu munsi, niryo tuganiraho kugira ngo turebe ngo mbese birasaba iki kugira ngo tugende nk'uko bikwiriye abana b'Imana. Umuhanuzi Mika ndamukunda cyane, mu gice cya gatandatu yanditse amagambo aza kudufasha uno munsi. Igice cya gatandatu umutwe wacyo uravuga ngo iby'Imana ishaka ku bantu bayo, iby'Imana ishaka kuri ba bandi bitiriwe izina ryayo, iby'Imana ishaka kuri ba bandi bavandi batari ubwoko ariko ubu ngubu ari ubwoko bw'Imana, iby'Imana ishaka kuri za ntore zayo uzishimwa. Mika rero igice cye cya gatandatu turasoma imirongo mike, turasoma ubuhanuzi, turasoma igitabo cy'umuhanuzi Mika igice cya gatandatu turahera ku murongo wa gatandatu. Ureka dusome twihuse ngo mbese nditwara ku Uwiteka ngapfukamira Imana isumba byose nyituye iki, ndayitura iki ningi imbere yayo, nayitwaraho njyanye ibitambo byonswa n'inyana zimaze umwaka. Ibi ngibi bibone byari umuco w'Abayuda cyangwa se w'Abisirayeli kera, ariko turaza kubona igisubizo mu kanya. Ngo aho Uwiteka yakwemera amafizi y'intama ibihumbi cyangwa imigezi y'amavuta ya Elayo inzovu, ese natanga imfura yanjye ku gicumuro cyanjye, imbuto y'umubiri wanjye nkayihonga ku cyaha cy'ubugingo bwanjye? Umurongo wa 8 haratubwira ngo yewe mwana w'umuntu we, ngo yakweretse icyiza icyari cyo. Icyo Uwiteka gushakaho ni iki? Ngo ni ugukora ibyo gukiranuka, ni ugukunda kubabarira no kugendana n'Imana yawe wicishe bugufi. Haleluya. Ngo gukora ibyo gukiranuka, kugendana n'Imana yawe wicishe bugufi, ariko no gukora ibyo kubabarira ukababarira. Ayo ngayo ni amagambo dutindaho kandi tukavuga ngo turanayahuza n'iriya ntego yacu, kuko niba ari Imana idushakaho irashaka yuko tugendera muri uwo murongo wayo. None tukavuga ngo turashaka kugenda nk'uko bikwiriye ab'umwami wacu. Turabigenda gute?
turabigenda muri zingingo eshatu kuko iyo uwahere hariya ku murongo wa gatandatu umuhanuzi Mika aribaza ati se niba ngiye mu nzu y'Imana nibyo kujyana amaturo ariko se amaturo arahagije umuntu yabavuye gusambana hariya akaza gatura miliyoni ahangaha maze Imana ikamwishimira oya kuko umwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo yaranditse ngo ibyo ngibyo byose ntabwo ari byishaka Imana ngo ikishaka Zaburi umurongo wa 51 ngo ibitambo Imana ishaka ibitambo Imana ishima ngo ni umutima umenetse umutima ujenjaguwe ngo umutima ngo ntabwo izawusuzugura ntabwo idushakaho ubutunzi bwacu oya kuko rega ni nayo yabuha ni nayo yabuduhaye ntabwo dushakaho kujya uko tujya gutanga abantu bacu ngo kubera ko bwene twakoze ibyaha abo bana baba bazize ubusa ntabwo dushakaho ibya mirenge ahubwo cyane cyane ravuga ngo ndashaka umutima wawe kandi ndashaka umutima umenetse noneho akabisobanura neza muri zirangingo eshatu ngo icya mbere ngo ni ugukora ibyo gukiranuka icya kabiri ni ugukunda kubabarira icya gatatu ni ukugendana n'Imana yawe wicishije bugufi haleluya aya magambo niyo ngira ngo dutindeho turebe koko ukuntu navuga ngo in practical terms mu bintu byoroheje twebwe nk'abakristo ba paruwasi ya Kacyiru twebwe tuvuga ngo twahisemo twebwe turirimba ngo turi abakristo ndetse tukavuga ngo tuzahora turiho mbese twagenda gute nkuko bikwiriye avumwami haleluya ingingo rero ya mbere turimo gusanga hano nkuko umuhanuzi Mika yabyanditse ni ingingo navuga yoroshye ariko ni ijambo naryo ritoroshye cyane gukora ibyo gukiranuka mbese umuntu yakwibaza ngo gukiranuka ni iki nagerageje kubitekerezaho cyane ndanasoma ndibaza ndasenga ariko nsanga iyo Imana ivuga ngo gukiranuka gukiranuka gukora ibyo gukiranuka iyo urebye cyane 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 wanafatanyije n'iriya mirongo ya mbere Matayo yabyanditse neza nkuko umwami wacu Yesu Kristo yabimubwiye arandika ngo ahubwo tubanze dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ibindi bya bindi tuvuga by'amafaranga za nyana twatanga ya maturo twatanga ibyo ngibyo ni ibintu biza ari nyongeye iki dushakaho cyambere kugira ngo dushobore kugendana nayo kugira ngo dushobore kugenda nk'uko bikwiriye ab'umwami no kubanza gushaka ubwami bw'Imana tukakiranuka kandi uko gukiranuka rero bene data hari igihe muravuga ati ndi umukiranutsi kubera ko nkora byiza ndi umukiranutsi kubera ko nkora ibi ngibi oya cyane cyane ikiri inyuma y'iri jambo gukiranuka ni ugukiranukira Imana kandi ni ukugira umutima ukiranuka kuko Imana yo ntabwo ireba bya bindi udukora hanze hano cyane cyane ngo yo ireba umutima nkunda ijambo Daniel ngo ageze hari yabwo ne bari abanyagano igice cya mbere cyaho bune ku murongo wa 8 turasoma ngo Daniel agambirira mu mutima ukavuga ngo ndagambiriye ngo ibyo ari byo byose ndagambira kutiyandurisha ibyo kurya by'umwami ndetse na vino ye nicyo ngicyo nabo ngabo Imana ishaka wagera mu bihe bikomeye wagera mu bibazo biteye gute Imana irashaka yuko ugambirira gukora ibyiza ni wa mutima Dawidi ngo yari afite umutima Imana yishimira kuba kuko ibyo yakoraga byose yabaga yatekereje Imana nibyo yakoze intambara nyinshi ndetse yanavushije amaraso menshi byatumye Imana itamwemera yuko yubaka inzu yayo ariko yari afite wa mutima
yaba yakoze icyaha akagenda akikubita imbere y'Imana ibyaba ngombwa akiriza ubusa cyangwa se agatanyagura ibye byose akabata Imana mbabarira ukiranuka ugakiranukira Imana. Umuntu ashobora kuvuga ngo ese byagenda gute hanze hano turi mu buzima, ariko ugukiranuka ni ikintu umuntu agenda yunguka uko agenda yinjira mu gakiza. Ndababwira ukuri ko twese kera twari abanyabyaha, twese kera twagiraga uburakari burenze, ariko iciye bugufi ugasenga n'Imana ihindura amazina, nkuko yahinduye izina rya Aburahamu akitwa Aburahamu, Sarayi akitwa Sara, ndetse ngo bakaba basekuruza b'amahanga. Haleluya. Ni nka kwa kundi Pawulo yandikira Abakorinto ati, iyo uri muri Kristo Yesu uburi icyarimwe gishya, bya bindi biba birangiye, bwa burakari bugenda bugabanyuka ukabona wabaye umugabo mwiza, ukabona wabaye umudamu mwiza. Iyo ni ingingo ya mbere vuga ngo kugenda nkuko bikwiriye abo umwami wacu, gukora ibyo gukiranuka, gukora ibyo gukiranuka kandi atari gushaka kwishimisha cyangwa se kwishyira hejuru, ahubwo cyane cyane bikaba gukiranuka ku mutima, umutima utuje, umutima ugambirira icyiza. Haleluya. Icya kabiri rero twagisomye nacyo ngo ni ugukunda kubabarira, gukunda kubabarira. Mukanya twongeye kuvuga rya sengesho umwami wacu Yesu yadusigiye, turavuga ngo Mana utubabarira ibyaha byacu nk'uko natwe tubabarira ababitugirira. Ndagira ngo buri muntu wese atekereze kuri ako gace, utubabarire ibyaha byacu nk'uko natwe tubabarira ababitugirira. Mbese uyuvuze ririya jambo, Imana ikubabariye nk'uko nawe ubabarira, kandi yazi kamanuka igasanga utababarira, mbega nyine byaba bimeze gute mwene data? Utubabarire ibyaha byacu nibyo, ariko se wowe urababarira? Naritegereje nsanga lino ni ijambo rikomeye, ni ijambo rigora umukristo mu rugendo, kuko umuntu araza akawukorera ikintu ndetse neza akagaruka, ariko ijambo ry'Imana iravuga ngo niba ushaka kugenda nk'uko bikwiriye aba umwami, kuko nawe ejo uzamukoshereza, nawe ejo uzamukorera ibyaha. None se bwone ko buri munsi bwone uko bwije uko bukeye bwone ko tuba turi muri ibi ngibi ibyaha iki byose byaba intambara gusa, ahubwo hagomba kuza wa mutima ubabarira. Ingingo ya kabiri, kubabarira. Iyo urebye hano muri kino mu butumwa bwiza bwa Matayo, nkuko mu butumwa bwiza bwa Yesu nkuko bwanditswe na Matayo, niho udusanga rya sengesho. Imana itubwira ngo dore nimuzajya mujya gusenga mwere kuzajya muvuga amagambo menshi. Amagambo menshi ni meza, ariko cyane cyane cyangombwa dore ingingo zirimo, ngo utubabarire nkuko tubabarira abadukoreye ibyaha byacu. None rero ariko arakomeza akavuga ngo ku murongo wa 14 ngo kuko undi mutababarira abantu ibyaha byabo, ngo naso mu ijuru, ngo kuko nimubabarira abantu ibyaha byabo naso uwo mu ijuru azababarira namwe, ariko nimutababarira abantu naso nawe untazabababarira ibyaha byanyu. Ino ni ingingo ikomeye. Niba dushaka kugenda nk'uko bikwiriye umwami wacu, tugomba gukora ibyo gukiranuka, tukagendana n'Imana twishishe bugufi, ariko cyane cyane muri rorasiyo y'abantu tubana, abadamu bacu, abagabo bacu, abana bacu, abo duhura hano mu nzira cyangwa se mu kazi, ni ngombwa kubabarira. Kuko umuntu azaza agukomeretse, wenda ahubwo wowe uba utegereje yuko yaza ngo agusabe imbabazi,
ariko ubona aragiye nagenda nawe ukabigumisha mu mutwe ikibazo kizaguma we azaba yigendeye ariko iyo uvuze uti nubundi umuntu atanga icyo afite niba atagusabye imbabazi oke mwihorere ariko wowe bwende wihe yambahoro yo mu mutima umubabarire koko niba abikoze ntanagusaba imbabazi nawe ntiyanze gukora ibyo gukiranuka hama tugakunda no kubabarira kandi nitegeko rikomeye tunabivuga iburi munsi turavuga ngo mana utubabarire ibyaha byacu nkuko utubabarira natwe abadukoreye ibyaha ingingo ya gatatu nayo nziza cyane no guca bugufi ngo kugendana n'Imana yawe wicishije bugufi iyo usomye kwicisha bugufi ni nkaho ari ikintu wenda ugerageza ahubwo ugomba guca bugufi wicishe bugufi ni nkaho abone wabukomeye cyane noneho ukagerageza kwiyoroshya oya Imana ni Imana twebwe turi abantu hari igihe njya ndeba hanze hariya nkareba ubushishi agashishi gatoya kakagenda nkareba ukuntu umuntu n'umwana muto yabwo yagakandagiye karapfa nkibaza Imana yo ireba ku isi yose nayo irebye umuntu nyuburiya natwe ibitona nk'udushishi icya mbere nubwo tuvuga ngo turi abanyabwenge ariko nk'ubu uwakubaza ngo ejo hazaba iki ntiwabimenya Kristo ufite ihishurirwa ry'Imana ndakagashishe rero iyo kagenda ntabwo kaba kazi ikiri imbere mu metero imwe natwe uwabishyize bwone muri urwo rugero ntabwo tuzi ikizabeje ntabwo tuzi ikizabeje ubundi ireka rero umwaka utahaho nizo mpamvu ibyo byose twegwe ubundi ikimana dushaka kugira ngo tugende nk'uko bikwiriye ab'umwami ingingo ya gatatu umuhanuzi Mika yanditse nuvuga ngo guca bugufi imbere y'Imana ukagendana n'Imana yawe wicishe bugufi kuko hari igihe umuntu avuga ati ndakomeye ati ndatunze ndatunganiwe ariko hari ijambo njya nkunda kwibuka ngo ntacyo mfite Imana itampaye ntacyo ndi Imana itangize Imana niyo ifite bwa bugingo bwacu bone mu kuboko kwayo igize gutya igakandaho gatoya twasinzira igize gutya ikatujugunya nta wamyaho twagwa icyangombwa nukwibuka ngo Imana itugirira neza ariko Imana ikunda icyubahiro cyayo iravanga icyubahiro cyanjye sinzagihundi kandi ngo yaturemeye kugira ngo tuyihimbaze kugira ngo tuyihe icyubahiro nta kuntu rero bwone twayihe icyubahiro tutabanje kwicira bugufi nta kuntu twayihimbaza tutabanje guca bugufi bene data hari ikintu njya nibaza hanze hano iyo ndebye hari ukuntu mavuga ati njyewe meze neza njyewe nibyaratunganye ariko ntabwo abazi ejo ngo bizagenda gute ubungubu hari intambara ikomeye hakuryiriya hagati y'Urusiya na Ukraine ni intambara irimisha ibintu ndahamya yuko abantu ubwo ne ibatari babona koko ibisasu bigwa hari abajyaga muri za sore bakari byina bakagira gute yabandi bati ndakomeye iki byose ariko ingo isasu ryavuze ntani ubwo ubona umwanya wo gufata uya amafaranga yawe ngo uyajyane oya ugenda uko bimeze ahandi hantu kera ngo hari umugabo wakundaga amafaranga cyane ariko anayafite no wone akayakunda cyane akayimana ndetse akanayimana abantu be umuryango we nkuko ubwo ne bikwiriye kandi nkuko bisanzwe igihe cyo kiragera arapfa maze abana be burya abana ni beza ariko iyo wabarakaje ni igitangaza ibashobora kukubera babi nimutekereze ngo arapfuye ubwo ne bamukoreye isanduka nziza baramwambitse
ikostimu none ubune banafata na ya sheke ya amamiliyoni menshi ibaraya sinyaho peo maze bashyira mu mufuka y'ikote nyibaramanura mumva bati ya amafaranga yawe ubune wajya gutwima ya amafaranga yawe ubune wa ubune utashakaga yuko tufataho ngayo jana nayo guca bugufi imbere y'Imana kwako ntacyo turi nkunda cyane cyane mu isezerano rya kera niho Imana yabwiraga Abisiraheli ngo nzababera Imana mwebwe muzaba ubwoko bwanjye ariko ubwoko bw'Imana wagiranyije n'Imana ntaho duhuri icyo itwifuzaho nicyo kintu cyo gukora ibyo gukiranuka kandi tugakiranukira Imana kandi tugakiranuka cyane cyane tubivanye imbere tubivanye ku mutima tugakora ibyo kubabarira ndetse tukibuka yuko ibyo byo byose tugomba kubaha Imana. Pawulo rero nawe yarabyanditse neza yandikira Abakolosayo nayo ni mirongo nshaka gusoma nihuse uyu munsi ngira ngo ntabwo ntinda. Pawulo yandikira Abakolosayo igice cya gatatu umurongo wa 12 turasoma 12 na 13 na 14 kugira ngo twumve turi rya jambo kugendana n'Imana kugenda nkuko bikwiriye abumwami kugenda nkuko bikwiriye abana b'Imana niba turi abana b'Imana hari uko tugomba kugenda kuko muri ya ntego yacu iriya kugenda nkuko bikwiriye kugenda ufite umutima ugira imbabazi ukugenda uri umunyakuri kugenda ukiranuka kugenda ubabarira kugenda wicije bugufi nibyo bizatuma unezeza Imana nibyo bizatuma wera we ni buto zikwiriye nibyo bizatuma unagira na ya nyota yo kumenya Imana. Haleluya man Imana ishimwe cyane. Pawulo rero bone yandikiye Abakolosayo igice cya gatatu naho umutwe wayo uturareba ngo ibyo kugira ukubaho gutunganye n'urukundo rwa kivandimwe umurongo wa 12 ngo nuko nkuko bikwiriye intore z'Imana zera kandi zikundwa nkuko bikwiriye ab'umwami wacu nkuko bikwiriye abana b'Imana nkuko bikwiriye abaragwa b'Imana nkuko bikwiriwe abaraganwa na Kristo ngo mwambare umutima w'imbabazi n'ineza. Haleluya. Uwo mutima w'imbabazi Imana niyishaka uwo mutima w'imbabazi Imana niwo yabonye muri Dawidi maze nubwo yari umunyantambara nyinshi ariko Imana iramuhamiriza ngo mbonye uwo umuntu ufite umutima nishimira. Haleluya, haleluya. Icyampa nawe Imana usika kureba ikavuga ngo kanaka ngo afite umutima nishimira ntago bivuga yuko uri umwere ntago bivuga ko uri umumarayika ariko mu mutima wawe ugambirira ibyiza. Pawulo yarayivuze ati ngambirira kugira neza ariko hari ibintanga imbere ariko nibura mba nagambira ibyiza. Haleluya man ngo nuko nkuko bikwiriye intore z'Imana zera kandi zikundwa mwambare umutima w'imbabazi n'ineza no kwicisha bugufi nabarabigarukaho kwicisha bugufi. Bene data ndagira ngo mbabwire iyo tugenda hano iyo wagiriwe ubuntu tuvuge muri ibintu by'isi kwicisha bugufi biragora ariko ni ikintu Imana ishaka cyane kandi navuze ngo no kwicisha bugufi imbere y'Imana ariko no kwicisha bugufi kuri mugenzi wawe kuko nawe ni umuntu. Kwicisha bugufi ni ikintu kigora ariko ni ikintu gikomeye cyane. Nakundaga kujya wena nk'iyo ugiye kuri banki cyangwa se kwa muganga ukabona abantu bone bari ku murongo wenda akavuga ati yo nabana nabasaza nabaturage maze ukabona umuntu afite ukomeye nubwo wenda agiye kwa muganga ariko arakomeye aragenda ameze neza ariko kubera wenda ko yumva hari ukuntu Imana yamuhaye ubutunzi ugasanga aciye kuri wa murongo
ndetse na wa muganga biriya byarambabazaga cyane nkavuga ni kuki we atategereza cyangwa se niba afite ko kubushobozi naje kwifuza muri privé yake rendez-vous agende kwisahaye kwicisha bugufi bene data ni ingingo ikomeye ni ingingo itugora ni ingingo imana ishaka niba ushaka kugenda nkuko bikwiriye abo mwami wacu ngo no kwicisha bugufi n'ubugwaneza no kwihangana hanze hano kwihangana biraturuhije hanze hano kwihangana biraturuhije ariko cyane cyane ni mureke mba tell story kera hari gihe ndakundaga gutera twa stories haleluya rimwe nari ndi Washington ni kera noneho ubwo umuzungu waruncumbikiye bwo ni n'inshuti tujya gutega za metro nuza bune za trezi igendera mu butaka uwe kubera ko ariho yaratuye yarafite tike abonoma y'ukwezi ngiyewe kubera ko nari umushyitsi nagombaga kubanza kunyura ku cyuma ngashyiramo ibiceri ngafata tike none ubone nkajya ku muryango wa metro kubera icyo kintu cyo kubura kwihangana kandi ari inshuti tuba twaganiriye twasenze noneho kubera ko uwo yarafite icyo kintu cyo kuvuga ngo ndafata trend ndiruka nkangere ku biro ntiyibuka yuko njyewe mvuye muri Afurika ko ntari umunyamerika ko ntafite tike ko ngomba kunyura ku cyuma nyuze ku cyuma ararakara cyane aba umutuku umuzungu yarakaye aba umutuku kavutse sibi ni ibiki simbize twebwe iyo turakaye ngira ngo tubibikara kurushaho Imana tugirire neza aba umutuku kwihangana biratugora bene data kwihangana ni ikintu kandi cyangombwa umugabo agomba kwihanganira umugore we umugore akihanganira umugabo ndetse kwihanganira n'abana ndetse n'abana iyo bakuze iyo batangiye kumenya ubwenge basabwa kwihanganira ababyeyi babo none ugashobora kwihanganira nabo uhura hanze hano icyo kintu cyo kwicisha bugufi icyo kintu cyo kugira umutima uvuza nyine ugwa neza ineza n'amagambo meza cyane tugomba gutekereza kugira ngo dufashe gusohoza ya ntego haleluya kugira ngo dufashe uko ngo kugenda nkuko bikwiriye kugenda ntabwo ari kugenda gusa mfite ni ubuzima bwa buri munsi ni imyitwarire nuko dutekereza nuko tuvukuri nuko tubana na bene wacu bose ndetse abo tuzi nawe tutazi aba hafi no unabakure ijambo ry'Imana rero ratubwira ngo mwambare umutima w'imbabazi n'ineza no kwicisha bugufi n'ubugwaneza no kwihangana mwihanganirana kandi mubabarirana ibyaha uko umuntu agize icyo apfa nundi n'amagambo meza cyane ariko kuyashyira mu bikorwa ndabizi ntibyoroshye kwihangana kubabarira akenshi uratangira ukava kera twaba tutiaski iki byose wewe ukavuga ibigambo bibi cyane ariko ndasaba kandi nisengesho tuza gusenga ngo Imana duhe kwihangana Imana dushoboze kubabarira Imana dushoboze kugenda na nayo twicishe bugufi Imana dushoboze gukora ibyo gukiranuka dutunge umutima ukiranutse niturota turota ibyiza twere kurota turimo kunigana twere kurota turi hariya turimo kumarana ahubwo tugambirire ibyiza haleluya nicyo kintu rero Imana ejo nsenga ejo ndimo ntekereza naravuze ntariko se ko bampaye umwanya wo gusenga no kuvuga ijambo ry'Imana none ubwene ndabihera he niho nabonye ano magambo meza adufasha gutekereza ukuntu twagenda nk'abo umwami abo umwami twabiganiriho kuwa gatatu no kuwa kane kubashoboye kuza ku mugoroba umuntu yakwibaza se ngo nibande ariko ni babandi bitwa abakristo ni babandi tuvuga ngo ni ibyaremwe bishya niba uri icyaremwe gishya kwa kurakara vuba kwa kera kuba kwarashize kuko turavuga ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya bisobanura iki ngo ibya kera biba bishize byose biba bibaye bishya haleluya
abo ngabo ni babande twita abana b'Imana. Ijambo ry'Imana rikatubwira ngo yaje mu bye ariko abe ntibamwemeye, ngo ariko abamwemeye bakizera izina rye yabahaye kuba abana b'Imana. Ngo abo ngabo ntabwo baba amfite bakira abana b'abantu cyangwa se baravutse ku mubiri cy'ibyose, ahubwo ngo bara noneho barabyawe n'Imana. Iyo rero uri icyare mu gishya ukaba umwana w'Imana ufite kugenda, umunyarwanda niwe wavuze ngo umwambari w'umwana agenda nka shebuja. Iyo dutekereje turavuga ngo ese byagenda gute, byagenda gute? Umuhanuzi Mika yabyanditse neza, ni ingingo eshatu umuntu wese yazijyana: gukora ibyo gukiranuka, kugerageza kubabarira mugenzi wawe uhereye iwawe mu rugo, uhereye mu gitanda, uhereye mu gikoni. Aha hari igihe ugenda wenda nk'umukozi ugasanga yakoze ibintu bibi cyane cy'ibyose, ariko nawe ni umuntu, nawe ni umuntu agira za faiblesse, donc uramurakari, ariko ibuka yuko ugomba no kumubabarira, uhere kukubita nk'inkuba. Noneho tukavuga ngo tukagenda twicishije bugufi. Ndavuga guca bugufi imbere y'Imana ndetse no guca bugufi imbere ya mugenzi wawe ni ibintu bikomeye. Noneho Pawulo akabishimangira ngo kwambara umutima w'imbabazi n'ineza. Iyo neza ukumva ibyo utekereza mugenzi wawe si bibi, ukumva niba ufite umugisha nawe wamusabira umugisha, kuko Imana yacu ni umutunzi wa byose. Ntabwo umugisha wowe ufite ntabwo izawukwambura ngo uhe wa wundi. Oya, ijambo ry'Imana riratubwira ngo isi n'ibibi yuzuye ni ibyayo, ni iby'Uwiteka. Reka rero uyu munsi tugume tubizirikane kandi tugana muri ino ntego. Intego y'uyu mwaka w'itorero ryacu, ariko na ya ntego turi muri ya minsi 40 yo gusenga. Imana yacu ni Imana yumva amasengesho, kandi ngo ni Imana itabura guseruka. Intego yo kuvuga ngo icya mbere ngo tugende nk'uko bikwiriye ab'umwami, noneho ngo tumunezeze muri byose, twere imbuto z'imirimo myiza, kandi ngo twunguke kumenya Imana. Iki cyumweru rero twakimaze turimo kuganira kuri kariya gace ka mbere. Uyu munsi niho ndashimye Imana impa ano magambo kugira ngo duse n'abagisoza. Ariko se mwene data, uyu munsi Imana imanutse cyangwa se kohereza abamarayika bayo ikaza ikagupima yasanga umeze ute? Kuko ni ibintu byiza cyane. Umushumba wacu ambabarire muvuge yatanze ubuhamya avuga ati ngiyewe njya gukizwa. Nuko baganiriye kuri ya jambo audio muri Daniyeli igice cya gatanu, aho ngo ukuboko kwamanutse maze kukwandika ku gikuta, kwandika ku mwami Belushazari, noneho ubone amagambo akasobanurwa ngo urapimwe usanga udashyitse. Ngira ngo nawe ubwo hari ukuntu yari ameze, hari ukuntu yari ahagaze, nawe aravuga ati ariko se ngiye buriya uwampima ati nasanga ameze ati. Ngo icyo gihe niho yatangiriye kuvuga ngo ngomba guhinduka, niho yatangiriye kuvuga ngo ngomba kuba umwana w'Imana. Haleluya. Nanjye rero nababwiye ubuhamya butoya mvuga nti Imana igenderera, ngiye ndumva byari bikomeye kurusha kwako narose mbona nambaye ubusa. Ubundi umuntu w'umugabo agomba kwambara wenda utwana uratugera iko byose n'akana gatoya iyo kakiva muri ntuze bonda bune bandi bakagafubika. Narose nambaye ubusa, noneho ijambo ry'Imana rirambwira ngo rega nkubona nk'uwambaye ubusa, ndashaka yuko wambara ijambo ry'Imana. Nuvuga ngo nanjye Imana yari yampimye. None se mwene data mushiki wanjye, Imana yohereje abamarayika bayo,
bakadupima hano muri rusengero twasanga tumeze gute twasanga tugenda gute twasanga dukora ibyo gukiranuka twasanga dukora ibyo kubabarira twasanga dufite guca bugufi imbere y'Imana ndetse n'abantu mu mitima yacu Imana itugire neze bene data ni ibintu tugomba n'urugendo nkunda Paulo yandikira Timoteyo ari masezera ati ubu ngubu ngiyewe ndangije urugendo nanjye ndimo ndagana kuntu za kumusozo Imana igira neza cyane kuko n'urugendo kandi uko tugenda niko tugenda twinjira mu gakiza niko tugenda twezwa kurusha iyo umuntu atangira koko abari umwana afite kugenda adandabirana ariko niba turi mu gakiza niba dushimangiwemo niba tubihamya koko nimureke twibaze ngo uyu munsi marayika aje akadupima mbehe yasanga bicagase mbehe yasanga bigeze hagati mbehe yasanga duhagaze gute isengesho ryanjye ry'uno munsi ni ryo ngiryo ndashaka yuko Imana idushoboze kuko nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga nta handi wayivana dushobozwa byose na Kristo imbaraga uduha imbaraga idushoboze kugenda nkuko bikwiriye ab'umwami idushoboze kugenda nkuko bikwiriye intore z'Imana zikundwa zera idushoboze kugenda nk'abantu twavuze ngo turabaraganwa na Kristo idushoboze kugenda neza dufite umutima wo gukiranuka dufite umutima wo kubabarira ndetse twicisha bugufi idushoboze none mwana mwene data ndavuga ngo uyu munsi tugeze hehe muri urwo rugendo urugendo aho umuntu wese iyatangira kuko hari ijambo litubwira ngo erega twese twari abanyabyaha ngo tukunda kurwana dukunda utugendera muri izo ngeso mbi ngo ariko kugira neza kubonetse Imana iradukiza haleluya ndetse twitwa abana bayo twitwa abana b'Imana ndetse turimo turahanira koko kuba icyaremwe gishya icyampa rero uyu munsi ubuni muntu wese akagendana iryo jambo ngo tugende nkuko bikwiriye abana b'Imana kandi dukore ibyo gukiranuka dukore ibyo kubabarira tubabarirana hagati yacu kandi tugendene n'Imana yacu twishisha bugufi mu izina rya data twese n'umwami n'umwuka wera amen ndagira ngo rero umuyobozi ambabarire ndagira ngo mpamagare umuntu yaba yumvishije yuko ari icyo ashaka kwiyunga n'Imana umuntu waba yumvishije yuko hari icyo umutima we umukomanga ndagira ngo ahaguruke dusengane umuntu yumva koko muri ziriya ngingo eshatu gukiranuka ntabwo ari ibintu byoroshye ariko ni urugendo utugomba kugenda kubabarirana kuko nitutababarira ngo na data wo mu ijuru ntabwo azatubabarira nutababarira umugenzi wawe tuvye umugabo ukababarira umugore nawe ejo uzaza wakoze ibigafi nawe ntabwo azakubabarira ejo bundi musenye ndagira ngo nsabe abantu uvumva hari icyo basaba Imana ndagira ngo muhaguruke udusenge Imana reka duhaguruke twese ndabizi iyo tugeze muri uno mwanya turatinya ariko ndabasabye ngo uduhaguruke turasenga ibice bibiri turasenga dusaba imbabazi aho tutagenze uko bikwiriye kuko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo tugende nkuko bikwiriye ab'umwami tugende nkuko bikwiriye abana b'Imana hanyuma mu gice cya kabiri turasenga dusaba imbaraga hari ijambo ngo imbaraga Paulo yandikira Abakorinto yaravuze ngo kubarimbuka ijambo ry'umusaraba ngo ni ubupfu
ariko turahamya kutwebwe abakizwa ngo ni imbaraga y'Imana nizo mbaraga tugomba kwisabira kugira ngo idushoboze kugenda uko bikwiriye nkaba umwami wacu reka nsabe umushumba atera intambwe adushyira imbere y'Imana Ikadusenge witeka mwayimana yacu izina rya Yesu Kristo imbere yawe mana kandi bagaragu n'abasha bawe bahagaze imbere yawe mwayimana yacu kugira ngo urebe imitima yabo kandi mwayimana yacu turabizi neza kudahishwa amabanga ntabwo uhishwa amabanga ari mutima y'umwana w'umuntu niyo mpamvu rero mwayimana bya bindi byose umuntu yatekereje ibyo yavuze ibyo yakoze we nk'imana warabibonye Mwami Imana reka uhagurutse kandi koko yumva atsinzwe n'urubanza. Reka Mwami Imana yacu abe umunyakuri imbere yawe. Reka atsindwe n'urubanza rwawe. Mwami kugira ngo ubone kumubabarira kandi turabizi kubabarira kandi wejesha amaraso ya Yesu Kristo. Mwami ya yandi yavuye ku musara bigorogota. Ni yatwezaho gukiranirwa kose. Buri wese umugirire neza mwami. Mwiteho Mwami Imana yacu. Mukomereze umubiri mukomereze ubwenge mukomereze ibitekerezo mukomereze mwami amaranga mutima kugira ngo ibyo byose mwa Imana yacu bibyo kuguhesha icyubahiro Imana igira neza rero ubikore kuhesha icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu amen